Muraho mwese, wowe ubasha gukurikirana video zanjye, nitwa Mapendo Rosa nkuko bisanzwe, channel yanjye na host care. Kaba ngushishikariza ko wakora kuri subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comment. Byashimisha cyane. Ashimira abantu bose munkurikirana, muri abantu beza, ndabakunda. Mbere na mbere kamaze nshimira Imana, Imana ishobora byose, Imana y'ukuri, Imana y'umukozi w'umuhanga. Imana idukunda, urukundo ruhambaye, ruhebuje. Imana iturinda amanywa n'ijoro, ikaturinda mu bibi no mu byiza. Imana niyo kubahwa, yasingizwe rero iyo Mana ishobora byose. Imana yaturemeye isi, turemera ibiti, turemera ibyatsi, ibishyiramo imbaraga z'ibisagirane kugira ngo zizatuvure. Imana niyo kubahwa rero, Mana n'ibihe byose, niyasingizwe iyo Mana. Uyu munsi rero ndashaka ko tuganira ku muti mwiza, umuti utuma abambuzi bishura. Babandi baba bashaka kubaba mwizi bila bunduki. Mulipe madeni ya batu. Wowe ufite deni ry'umuntu, please mwishure. Kuko ntabwo kwambura ari ubufura, kwambura ntabwo ari ubutwari, ahubwo uba wisibira amayira aho unyura n'abana bawe, sibyo? Bo okay, hari abanzi rero kwishura. Ye rero kwitangira umuti woroshye, mugende mwishoza amadeni yanyu, sibyo? Umunyu w'amabuye ufite akamaro kenshi, ni wongiye kuguhereza ugufashe kujya kwishyuza amadeni yawe. Uko unyumva? Amadeni yawe. Hari n'umuntu ufite amafaranga akanga kukwishyura kubera ubushake gusa, akanga kukwishyura kandi atari ukuvuga ngo abuze amafaranga, arayafite ariko yanze kukwishyura kandi ayafite. Abo nibo babikurusha, yenda umuntu ashobora kuba agufite ideni ariko ntayafite. Hana ingini mwaye ya kufanya juu ya kulipe faranga zako. Uongo uo, ya nakubwira ati please nyihanganire, biba byumvikana. Lakini uwanyu yaguhaye amafaranga, ubabaye. Familia yawe yenda kwangara bagusohore mu muzi bakwangaza. Mugenzi wako aguha amafaranga, hanyuma umeze neza, ya amafaranga mugenzi yaguhaye yakubyara ibindi. Ariko urekonese ntabwo ubiha agaciro. Ahubwo ikintu wamukoreye ni ukumwambura burundu. Uri umuntu cyangwa uri gisimba. Okay. Nataka pana dawa, utalipa pesa za watu, urazishura. Abambuzi ntago mbakunda. Bo, umunyu w'amabuye ukora ibintu byinshi. Kamere kwanza kandi kubindi akamaro k'umunyu w'amabuye, ibindi biri byagufasha. Wowe ufite abana mu nzu, barara bavuga. Bararyamye bari gusinzira ariko barimo baravuga, barari kurota bavuga ibintu bidahwitse. Cyangwa hari n'ababyeyi bafite abana bafite ibibazo byo kuba baryama, ugabona umuntu umwana arabyutse ari kugendagenda inzu yose. Hari n'abahura n'ibibazo, umwana akagenda agakingura inzu agasohoka hanze, n'umuntu n'abantu bakuru bibaho byo bintu, agakingura inzu agasohoka hanze agenda avuga agenda kandi asinziriye. Nshuti yanjye, ntabwo ari normal. Inzu yanyu bibamo umurozi, ibikoreshwa n'ibindi bintu n'indi myuka mibi baba baje bagatereza, n'igihe abatari we wibyuye arabazi baba baje bakamubyura bakamutwara. Hari n'igihe bamutwara gutyo bakajya kumukoresha mu bintu byabo byo kuroga, bakajya kumuroga kuroga bari kumwe nabo bamukoresha, ugasanga umuntu akuze ari umurozi. Iki kintu nacyo nzabaherezaho umuti. Hari abantu indi video ikurikira, hari abantu bariho ku isi bafite ikintu cy'ikibazo kiri très sérieux, ugasanga umuntu bamwise umurozi atazi n'umuravumba. Tivo, ugasanga umuntu yitwa umurozi mu rusisiro, bamuteye amabuye. Mana we, azira ubusa, agakubwira domanitse ikiganza cyanjye, basi mujye kunshikisha. Bajya gushika akabona niwe. Biba byagenze gute? Baraza barozi bakaza bakagutwara nijoro cyane, bamara kugutwara bakajya kugukoresha, bamara kugukoresha nimba rugucuragura akaba ari wowe batuma ukajya gucuragura. Ukubonye akahita avuga ati kumbi runaka niwe murozi n'ibyo tucuragurira, kandi monshere ntago ari wowe bagutumye bari kugukoresha. Ukuri guhari mu mutima wawe ntago ari wowe uri kujya gukora ayo mahano, ariko urakoreshwa. Kumva? Hari n'abandi bagenda bagafata igicucu cyawe bakakikwiba,
yajya kuroga akabanza akambara cya gicucu cyawe akaroga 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 bajya gushakisha wa muntu waroze umuntu kumushikisha bakabona ifoto yawe turukumvikana bakabona ifoto yawe hari abantu bababaye mu bwo buryo biswa barozi bakubiswa mabuye bameneganishijwe ugasanga urusisiro rurakumenesheje uratiri musugiye ahandi bagukurikijeho za nkurumbi ati hey, niwe murozi niwe murozi mbese hariha imiryango ihangayitse mu bwo buryo video ikurikira ndabaho umuti kandi umuti woroshye ni ibyatsi muhura nabyo mu nzira muzahita mwivura mukire humura sibyo rero reka dusubira inyuma babana bahora bavuga barara bagenda nijoro yenda ushake umunyu w'amabuye umunyu w'amabuye sizi nimba uri kubireba ni umunyu w'amabuye sibyo ufata uyu munyu w'amabuye ufata imbabura nizane mu nzu utwike aya mabuye kinge inzu twika aya mabuye mu nzu yawe umwotsi w'aya umunyu w'amabuye uzuri inzu shuti yanjye hari igihe abo bana bavuga gutyo basakuza gutyo hari ibintu baba baraterereje mu nzu imbaraga z'abarozi zibasha kwinjira mu nzu bakaza bakaroga ibyo barozi bakagira gute bakabarindagiza bakabatesha umutwe genda ufate uyu munyu w'amabuye utwikire mu nzu mu mbabura shira imbabura mu nzu ukomeze utwike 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 ukomeje wirukanye imyuka mibi ntabwo umwana woyongera kurota avuga vuga ntabwo yongera gusaragurika ufata abana bawe ubuhakire munyu w'amabuye ushire mu mazi uhagira abana bawe icyo kibazo cyo kuburota baryama bavuga vuga bashikagurika bagenda genda kiravaho sibyo nimba ari numurozi ukumenyereye iwawe genda ujye gushaka amababi y'umukunde uvangemo n'aya nani n'aya mabuye sekura amababi y'umukunde ushire mu mazi ushiremo umunyu w'amabuye nibimara gushonga neza use nkuyerure ibyo bibabi ubyegezeyo ukoropa inzu yawe nubwo wanabishiremo ukoropa inzu yawe utera amazi hejuru kuri plafond mu bibambazi cy'inzu yawe ibintu byose birimo biravamo koropa bisoke hanze menagura ya mazi mu mbuga yawe hose no ku marembo wa murozi yaje nijoro ushobora kubyuka mu gitondo ugasanga aracyahari kigutegereje ukunyumva cyangwa kahabura kaza kahabura gasubirayo ukarengera umuryango wawe gutyo mu bintu byoroheje icyo kiveho hari abantu babayeho bafite ikibazo guhorana ubwoba mu mutima ubwoba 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 wamubaze se umutima wawuzuyemo ubwoba bw'iki ntabisobanura bakaba baramuroze gusa kugira ubwoba mu mutima yapfa kugera iwe mu rugo nta mahoro afite ubwoba umutima urapupa mbese ufite ubwoba bwo mu mutima nta mahoro mu mutima ufite icya mbere twese ntago dushoboye gusenga bingana abashoboye gusenga bo bari kunyumva neza iyo usenze ukegerana n'Imana neza Imana itanga amahoro mu mutima ako twese ntago duhwanye kwizera ntago duhwanye kuba wakwegera Imana kumva ko Imana iri iruhande rwawe ukaba wayibwira ikintu ikaba yakumva hari igihe umuntu ahangayika ariko wasenga Imana nshuti yanjye wasenga Imana ukumva koko ko Imana yakwegereye ukirinda ibyaha ukabanza ukihana wakumva ko ibyaha byose byakuvuyeho ugasenga Imana Imana irazi ikakwegera ukabyumva ko yakwegereye kaba ufite ikibazo cyo kubura amahoro mu mutima umutima uratuza Imana ikaguha amahoro mu mutima Imana itanga amahoro mu mutima ni umugabo wo kubihana ntabwo twese ntabwo duhwanye ukwizera ntabwo duhwanye imbaraga zo kuba twasenga Imana tugakurura imbaraga z'Imana zikatwegera ariko ibyo mbabwira ntabwo ari imbaraga za Satani ntabwo ari imbaraga za Satani mba ndi kubabwira uyu munyu ntabwo Satani ari wawuremye ni bimwe mu bikorwa by'Imana ishobora byose yaremesheje ibiganza byayo ni imbaraga zirimo ni imbaraga Imana yabashije kurema mu biganza byayo. Ni ukuvuga ngo na Shitani ari mu kuzimu arabizi imbaraga ziri mu byatsi, arabizi imbaraga ziri mu biti, arabizi imbaraga ziri mu uyu munyu mu buryo nawe abizi bihagije kuko byangiza imyuka ye mibi.
hari n'abarozi bakoresha uyu munyu baroga. Turikumvikana. Mwebwe rero mugomba kumenya side nziza yo kwivura. Ufite ikibazo cyo kumva umutima wawe urapupa pupa, ufite ubwoba. Nge nufushaka ya mabwa. Nago ndi kukubwira nshuti yanjye. Impamvu nawuzanye. Ntabwo ari gikukuri. Nshuti yanjye uri kureba neza, iyi ni gikukuri. Agari gikukuri. Ntabwo ari wa munyu uteka, ni bimwe ariko wa munyu uteka, uba wanyuze mu mamashini, uba wacitse intege. Unyura mu bintu byinshi mu buryo bwa budahangarwa za mbaraga ziri mu munyu ziba zagabanutse. N'umunyu usanzwe uri uteka nawe ufite imbaraga ushobora kuwukoresha mu mwanya wa buzwi, ariko ntabwo ukora ibyo mvuga nk'uyu munyu. Si ukuvuga ko nawe utagufasha, ariko hahandi uvuga uti nta yindi mwaye. Munyu wabuye nawe ubuze burundu. Wapfa gukoresha wa munyu ukoresha mu rugo uteka. Ariko ntabwo ukora nk'uyu aho uri simazi, ariko mbabarira ushaka uyu munyu w'amabuye. Bo ababura burundu yenda bahamagara zino nimero ukaba nawe ubaha, kuko ngiye wenda ndawufite, bakaba bakora ibyo ndi kubabwira bikabafasha ibibazo bafite. Ariko uyu munyu w'amabuye ni wo muti orijinali mvuga. Wa munyu wundi uba waciye mu nzira nyinshi. Za mbaraga z'umwimerere z'aho uyu munyu uturuka ziba zamaze gucika intege. Niyo mpamvu iyo ndi kuvuga umunyu ntabwo mujya munyumva neza. Niyo mpamvu nagenda ushaka ndawuzana kugira ngo mubone. Sibyo? Noneho rero tibimeze gute? Genda ujye gushaka umunyu w'amabuye. Cyanya imbabura ushire mu nzu. Twika umunyu w'amabuye na urimo uri kuhumeka wa mwuka. Nshuti yanjye usenge. Senga nshuti yanjye. Ndabizi abarozi baroga umuntu na wa undi usenga akagezagera agacika intege kubera ibigeragezo twambaye umubiri. Ariko ntuzibagirwe gusenga. Ibintu byose nkubwira ntabwo mbikubwira ngo bisimbure isengesho. Ntabwo mbikubwira ngo bisimbure Imana. Ujye wibuka ko ari Imana yabiremye. Ubikora ahubwo ushima Imana. Mana warakoze kurema kimwe kimwe. Twumvikanye. Mana shimwa Nyagasani Imana kuba wararemye ibi byatsi bikaba byamvuye. Ababyeyi benshi bari kubyara Imana ihabwa icyubahiro bakoresheje uriya mwanana w'insina. Nawe ufite ikibazo. Ntago Imana yitaye ngo umaze imyaka ingahe ufite ikibazo cyo kutabyara. Hari umaze imyaka 20 wabyaye, hari n'undi byinshi cyane. Nshuti yanjye wisuzugura ibyo ndi kukubwira. Genda ukoresha ibyo ndi kukubwira biragufasha. Nta mafaranga ndi kugusaba. Iyo ugiye ku mupfumu nta gusoka utayatanze. Nshuti yanjye ni business. Nawe hawutatoka hauzi pani. Shaka kubakora amafaranga kirayisirayisi. Mfite uburyo inzira ubwenge mfite bwo kuvuga ha. Nabura ubwo kubakura amafaranga. Minakwambiye wowe ufite iki kibazo. Bo iki kintu cyakuvura ariko nka broker kuzagikoresha. Aho utanitafuta. Utanitafuta. Minakutowamo za harakaraka kwanza. Nazi kutowamo. Impamvu ngiye mbabwira umuti. Nkababwira umuti ntagize icyo nkinga. Kugira ngo mfashe umubare nyamwinshi w'abantu batuye isi. Nubikoresha ukamererwa neza abenshi nta nubwo banzi. Noneho ujye ushima Imana nshuti yanjye. Ujye ushima Imana uvuga ati hasingizwe Imana ishobora byose. Urankijije. Wowe kujya gushima ibidahari. Wowe gutanga ubuhamya ati ni Imana yabigukoreye inciyemo. Imana iciye kuri jyewe. Kugira mbikubwire yende isaha yawe yo kurokorwa ukorokora ubuzima bwawe n'uburibwa uri mu bwari bugeze ukamererwa neza nshuti yanjye habirenze yewe yenda nujya no kunshima ujye ubaza ushima Imana ibibazo ushima Imana yewe yenda unkurikize nyuma kandi no gutashima nta kibazo ariko ushima Imana niyo ibanza ibindi byose bikurikire Imana twika amabuye umunyu w'amabuye mu bwo buryo nakubwiye wakinzama inzu twike nurangiza woge nshuti yanjye roho itatulia bindi kukubwira ni ibintu byoroheje ariko bifite umumaro ukomeye wibisuzugura bikore
si kulombi franga tumikisha mungu atenda kuuliza je nundi tumikisha chumvi eh nimba nibyo rero nuzongera kurya umunyu uyu kuko barana uteka so umunyu se bo icyo kivuyeho sasa bakarya myenda sasa karya amadeni mwambuzi bilabunduki mwizi bilabunduki hari abantu bazi ngo abajura niba abandi baza bagagushikiza telefone niba abandi baza bakaza bagacukura amazu hari abandi bajura bari special muto nakuya na vara muzuri yoza saneza afite freshera ameze neza nimba ari umugabo agatera hikoti arakuya nakwambiye oh nona oh ufite ikibazo gutya na gutya na gutya mugenzi wakakugirira imbabazi ju uko mubanye akakwizera kubera iki mujya mushaka abantu ntibazabize babaherese ikizere ni kumuntu ikizere yaguhaye umwereke ko kitapfuye busa okay weho udashaka kwishura mugenzi wawe minataka ni mupe dawa shaka muha umuti utamulipa monsheru uramwishura uko byagenda bipanda bishuki utamulipa uramwishura ju bwizi bilabunduki simbushaka mugenzi wawe araguhaye amafaranga yiwe wese arayanze ariko finale uramwambuye use wo uri muntu ki futi yange wowe ufite ikibazo cyo wakwambuye yegweze umuti kirayisi woroheje usi uzarawo tumikisha atakulipa pesa zako araziguha bipande bishuke atakupa franga zako bo tudatinze genda ujye gushaka umunyu w'amabuye genda ujye gushaka uyu munyu w'amabuye sibyo ushake nuru rusenda numara gushaka urusenda n'umunyu w'amabuye ubisye ubisye byose bibagafu nurangiza ushake akenda upfundike neza ushire munsi y'urukweto nurangiza gushira munsi y'urukweto woge umunyu w'amabuye nurangiza kuwoga uvuga ibyo nkubwiye byose uje uvuga icyo ushaka nimbugiye kujya kwishuza uvuga ati yewe wamaze kubifunga uri kubishira ahantu hamwe yewe ndagiye kwishuza runaka ugomba kunyishura nta zindi mpamvu zirenze kunyishura nje kumva mu matwi yanjye amafaranga yanjye ndayakeneye ugomba kunyishura ubwo bwambuzi bwawe nabukemeye kwa jina la Yesu tia mu rukweto sibyo nshuti yanjye fata kagafu ushire mu rukweto rumwe ntago bigirwa byinshi fata kandi gafu ushire mu rundi rukweto wambare ko bimeze wambare nurangize nimba ufite amahirwe yo kubona agafu kinani kimizi y'ibihaza bya bihaza navuze ugafata ukarigate nurangiza kukarigata wende shuti yanjye nubwo izaba ari miliyoni azifite akomeza zibarira ngo eh izi ziri muri business ziri muri business iyo business yawe uko nacizisha franga za binzako juya nini izo businesses yarazishira kote epui abanza kwishura gahunda muri buvugare niyo kukwishura nimba ari sheke arayikwandikira nimba ari ibiki arahita kubwira turangizanye nta kibazo umbabarire muraganira ibintu byiza amagambo meza okay nimba kagafu kibihaza utakafite gihorere uyu munyu mvugubwira nuru rusenda rurakora ibyo ushaka ushobora kubyumva ukavuga ah buteka mutwe na kulomba franga sujaribu nshuti yanjye bakulipa franga zako jaribu uangalie upime chance bas gerageza sibyo umunyu w'amabuye yenda wakugora kubona ariko yenda wambaza yenda nkawuguha ariko hari n'abandi bapfa kubona keretse wawe ni nyine wawuze wambwira nkawugu ariko ntago bivuze ngo uza ahantu uri utagira umpamagara keretse wawuze nyine wambwira nkawugu ariko shaka umunyu w'amabuye singa utumye gikukuri singa utumye wa munyu duteka koresha umunyu w'amabuye uko ruko nakubwiye nshuti yanjye uko ruko nakubwiye tia mu kiyato wende muangalie uramubwira amagambo yose umubwira ni ntiyo akuna hoya akuna pana apana iko mwayo mwayo kope kope ya kusema hono hoya nari hari ni yego franga zako ni kukuzili kulipa azo ni kukwishura
bo sheke nkiya kayikwandikira kamatafaranga zako nimba yarara zifite arahita ziguha murangizanye baba murishyurwa amafaranga yanyu mwene mubitumikishe nibitu yarayisirayisi tu sibyo nshuti yanjye icyo bakarya myenda mutalipa tu byanga byakunda murishura wowe ufite umukunzi wagutaye wagusize akigendera ufite umugabo yagusize akigendera ufite umugore wagusize akigendera ariko uracyamukeneye mu buzima bwawe kagaruka arudi arudi genda ujye gushaka uyu munyu w'amabuye nubona ugende mu nzu shiraho imbabura mu nzu nurangiza utwike uvuga nshuti yanjye twike uri kuvuga runaka ndakwinginze garuka nkunda ugarukire umbone ko ndi umugore wawe mwiza ubone ko ndi umugabo wawe mwiza ubone ko ndi sheri wawe undutishe bose garuka mu buzima bwanjye ndagushaka garuka garuka ushiramo jugunyama siko bimeze nshuti yanjye e aha nari kwa kundi uri gutwika amabuye ananza kuwaza ako buriya sheri buriya ko numva mukumbuye atangira kugukumbura kirayisirayisi tu bimutunguye tubona nimero tanakwita sheri bite e ni byiza ubwo bye ariko sasa ukiona muto araza kuyita wewe utangira kwifata nka sosoma jihakiliye ukwe flexible wiyoroshye umwambie ubumane n'ubu bawe umusuri ukwe romantike nawe uyu muti ugiye kugutera ahubwo umusuzugure urahamagarira iki urashaka iki wende malembe malembe mama aba yagusize asheje nde ko umusu France kuna le abatoto we peke bwana uko na batoto we peke unabacha bibesha enda kule mu Ruyenge yagiye ngiyo are mu byishimo byiwe mu n'abandi bakunzi we uko tukule uyagutanya abana nina nina hanyuma ugize amahirwe ariko inje unamuleta ni Mungu imbaraga ziri muri ibi ntabwo ari izo mwa shitani cyangwa wowe nta mbaraga ufite ni Imana izaba imukugaruriye wowe twika uvuga sheri wanjye runaka ndagukeneye garuka mu buzima bwanjye ndagukeneye please garuka uze turere abana nimba ari n'umusheri wawe please ndakwinginze ntekereza unkunde undutishe bose kila kitu ushaka unasema kisha ata iri ahantu ari arapupa atari kupa mwana sheri ku kitanda atangira be bisi arabura amahoro akamate telefone anze compose arasiga n'undi musheri ku kitanda ari inyabya hanze da se vomye basi mutima wanjye uruhuki namuvugishije kwanza anahita wisheri sava uko bie sasa weye akantu secret umuti ntago ugendana n'ikiburi ntago ugendana n'agasuzuguro ukiratona kuyita wewe wende décrocher bien na kasauti nyololo woroshye bimwe hapana bitu bakuleta ma caprice ya caprice pembeni mama harahantu ugiye ukavuga tapa ma caprice hakuna ni kuanguka sali ziva nukugwa nk'ibere umva nkabunda nk'inkoko igiye gutika witika muzuri sheri wango ni nanjye ningukumbuye munaongea muzuri rwa rurimi rwiza wavuze waganiriye ahuza wa wanoze waza kwanza gufata umunyu koga ashaje koga warangiza koga ukomesha imyuka mibi y'abada ari nige baba gutaye ibintu umuntu akaguhunga kajya kubona uri intare iyi ntare zandya reka nigendere igisubizo cya nyuma nicyo kuguta gihari nta kukwihanganira guhari ahubwo igisubizo kirimo ndamuta kumva rero wone ugira amahiga akagaruka nawe uzaba woze ibyo bintu bagutaye byavuyeho okay muhamagare rero uburyo buryo nakubwiye bwana kikwita wala ni bibi yako nakwita itika mzuri hakuna byakazarau wisheri ibi na ibi munaongea musuri bwana hata maliza masiku ngapi nivyo aravuga ati icyampa bugacya atarudi nalea batoto maisha inaendelea amuri inaendelea civil ibintu nikirayisirayisi baduko ndikubahereza wibisuzugura jo hakuna amafaranga niko nabambia momo mutie pale ku momo tumikisha tu vitu kirayisirayisi
tafanya ikiwa kandi ushima Imana unasenga ariko ntabwo ibi mbiguha kugira ngo ntusenge ahubwo mbiguha usenge ubikore usenge nibiguhira ushima Imana yawe singize uhoraho Imana ishobora byose niyo yabiremye sibyo nshuti yanjye ndumva ngo uhaye imiti wowe wambuwe wishurwe wowe wataye ufite ibibazo mu nzu yawe nshuti yanjye wema wa Mungu uyu mini ko nakwambiye wakoze rero cyane kumva video yanjye Imana iguhe umugisha.